Mr. Search Comedy, yeah. Uduseka tukishima, uri impano y'Imana, yeah. Ako mbega ukuntu ikigore cyari kimpitanye, kigenda kinshakira ibinini by'imbeba. Ese buriyo ntagira rero keninga njyane kwa Karori bampura muti, ariko uzabikira. Ariko buriya kariya kantu yajyaga ambwira kariko, uzi ko kiriya kigore buriya cyari cyarampaye inzaratsi, kigo kinkubita ibishyi by'amatama, kimpinduranya, kingarura, nanjye nkamutinya. Umuntu w'umugabo ukubitwa n'umugore, birirwa bambwira ko ndi imbwa. Are you playing? Hari ahantu hari harimo akantu, ariko noneho ngire ngo muri iyi minsi maze iminsi mukosora, ashobora kuba amaze kunyuma. Kaze mukangemo akantu, mbanze ndebe niba nanyuma. Niko madamu, niko madamu. Karame, karame. Wagihoniwe, ntabwo wumva? Ntabwo nari ndimo nyine, ntabwo nari ndi kumva. Eh? Ntabwo nari ndimo hano, ntabwo nari ndimo ndumva. Ni gute mpamagara amasaha 2, 3 uri mu nzu, va ntuze kureba ikintu nkuhamagarira? Burya hari Urareba ibyo nde? ndi gukora. Reba njye, uri kureba nde? Ni gute nzongera guhamagara ntunyitabe? Uyu musatsi nzawupfura. Jesus. Yego. Fata aka gato, wibeshye umwe hose tubonana. What are you Ntabwo playing? ngaho. Genda ukancirire mu nzu, uhita ujya kureba Kenya, we muntu numva nshaka Sawa. kuko anganiriza. Uribeshya ugatinda, ngiye gucira hano urasanga amacanshwe yumye, zirakwica, ziraguheta vuba. Sinjira, uzi ko bya bintu bikora mukanza arakunda n'ibiki yankubitaga, bya bintu birakora. Ubu noneho ngiye kwigira intare, avuga urushyi, avuga urushyi, noneho nanjye mwibyimbyeho yari yarankoranije sha. Kabanza ajye kunzanira na Keni, noneho ubundi Keni mbanze mwereke kuko koko bya bintu nabikurikije, nabaye umuntu w'umugabo. Ibi bintu nibyo, ariko kuki utagenda sha? Ndagiye mbo. Tubirukanka. Ndamufite sha, noneho avuga nkandagira, atangiye kunyumva, mbaye umugabo. Papa, waramutse. Naramutse mwana wa. Mbona ubyutse se wikubita icyangwe, nta mahoro ra? Ni ibisanzwe. Cyangwa nawe urashaka kwigira nka nyoko sha? Ibintu mwigize muri iyi minsi, ndaza kubashira ku murongo. Urashize. Numvishe ngo nawe ngo hari agasore usigaye ujya kureba epfo iyi ngiyi kwa Karori, ngo kurukara, ngo kurusatsi rukaraza ukuntu rarwana, ubona atari ururara. Arambeshyera papa. Nindamuka nkufatanye nawe, Basohotse babakuru. nibwo uzahita ubona, kuko nta mikino ngirana nawe. Papa, barabeshya. Barabeshya, ninkufata buriya nibwo uzabona serije icyo ari cyo, byo kugumya unyiyitishwa siko gutyo gusa. Ninkufata ujya igenda, ninkufata buriya uzambona. Nta nkuru ikivugirizwa, nta ndori ikivugirizwa ku gasozi ubusa. Wasanga barakubonye, barabimbwiye, bambwira ngo serije ngo agakobwa wabyaye ngo gasige gahura na rwa ruhungu rw'ururara. Ugize ngo iki? Sawa, ujya igenda, ninkufata uzabinsobanurira. Nuko papa, ntubikomeze, barabeshya. Ko ndaza kubikontororera ko mpari noneho ra. Weho na nyoko mwagerageje kunyica sinapfa, ariko ngiye kubereka uwo ndiwe. Ujya igenda se kandi. Kanigendere. Ujya igenda. Ndaza kubakubita mwese, nkubite mbangura, nkubite mbangura, ubundi muhite mubona ko ndi intare y'urugo sha. Sha, nuriya umugabo sha. Amazeke ni. Komera rero. Ndakomeye. Aho umaze gukubita umugabo wawe uje kwenda iki? Mukubita nuko utazi ukuntu amereye wowe. Ugize ngo iki? Yambwira ngo wa mugabo yabaye umugabo koko. Sha, njyanga ibyo namuhaye yarabirutse ndaga. Okay. Sha. Nibutse. Usigaye nkubitwa amanywa nijoro, ahari aho namuhereye cya kinini cy'imbeba. Ubu yararutse. Byose araruka. Na bya bindi wari waramusasiye. Bo byose yashyize hasi. Warakoze ubundi iriya mbwa ntari ntarayigiye. Turashize none. None uramushyigikiye? Oya, ntabwo mushyigikiye, ahubwo mubanye ute? Nbyukira ku inkoni sha, nta makuru. Ariko uribuka izo wamubyukirazagaho? Sha, akebo kajya iwa mugaruka. Oya, ceceka nkubaze, ubundi yari umugabo wawe cyangwa wari umugabo? Simbizi sha. Ese ubundi ariyo? Ariyo, dore arakuntumye, aranakuntumye. Ndaje ndebe koko ko niba koko yarabaye umugabo. Ntafu asigaye atumika. Wowe urabizi? No mu buriri asigaye bya. Sha, simbizi. Narigize ngo naramwigishije ubundi niba no mu buriri Umugisha no kujya arayankomagura. Oya, ntabwo ari ukurara gukomagura, ni ikigaragaza umugabo. Ahubwo tugende tujye kumureba. Aragukubita serijanse w'imbwa. Meze neza. Nawe ukumbuye. Cyane. Ese ko naguhamagaye nkumva nimero yawe imwe wampaye ntiri? Shabire, papa yayinyimye. Yego ku mwana wanjye. Ubwo kuki yakwimye telefone? Yambwiye ngo nzagure iyanjye. Ewe, uzagura iyawe? Nzagure. Ese ko nari nabuze amafaranga, ubwo turabigenza? Ubwo nyine turihangana. Ubwo se urakumva ubundi byava? Byavamo ariko. Ese ubwo mbaye nabuze amafaranga ntabwo wabyihanganira? Famiye yawe. No hanyuma njye nyinkoresha iki? Iya mama wawe. Njye mama nta phone agira, ariko nakihangana ahubwo. Ntaribi. Aha nayizanye da. Nayizanye. Iyi ngiyi. Ubuse ko nguhaye telefone ijya kuri WhatsApp ntituzaba tuvugana na WhatsApp? Ubwo gahunda ni ukujya wifotoza ugahita unama n'amafoto. Hanze ndebe ko ikora. Yare. Iwe, uzi ko ikora. Mugume gutyo sa. Mugume gutyo. Wari uvuye mu rugo mbwiye ngo iki? Wowe n'iyi mbwa nakubwiye y'ururara. Noneho ntabwo munkira.